kwita ko cyagenze kimibaraga bahereje neza Jean Paul atera no mutwe igitego gitsinzwe igitego gitsinzwe na nimero 19 Jean Paul igitego cya Sigali gitsinzwe na Jean Paul ku mupira mwiza wa kapitene we kimibaraga igitego cya mbere cya AS Kigali kwa kimibaraga ngaho rero dore nuko igitego cyagenze kimibaraga wahereje neza Jean Paul atera no mutwe